Za filime z'ubwenge ko dutangiye. Ahari umukobwa birasa nawe yakubiswe. Filime z'ubwenge zitangira gake. Ibigwi Van Studios. Kumbe sasa umukobwa wakubiswe ntabwo yigeze apfa. Aka gafilime karabageraho kuri uyu wa kabiri. Zamuka uve muri iryo shamba, uraza kubona akayira kazamuka. Mama, inzira ndaze kuyibona ute ko ndi mu ishyamba? Ndi mu ishyamba rwagati. Umukobwa birasa naho bamusize agize guca mu ishyamba. Mu ishyamba jyawe datawe jyawe. Mukobwa uri mu ishyamba aricyo yumvishe agize guca kwitegereza ku ruhande jyawe datawe. Mukobwa aricyo yabonye, bagenzi be ntabwo bazi umukobwa basize mu ishyamba ibiri kumubaho. Mama we, kwa kabiri aka gafilime muraza kurara mukabonye. Jyawe dore umukobwa. Izina rya filime bayise ngo umukobwa wacitse urupfu ariko akagaruka afite imbaraga zidasanzwe. Fata abantu ku ngufu. Mama, ahantu mvuye bafata abantu ku ngufu barabica. Umukobwa atangira kuganirira ababyeyi ibyo yanyuzemo byose. Domisi.